Hello everyone, nje kuweka siku rubuga rwacu rwa Diamond Line. Uyu munsi mu gikoni tugiye kurebera hamwe uburyo bategura butter chicken masala. Ibi rero nibyo tugiye kwifashisha mu gutegura isosi yacu ya butter chicken masala. Komeza rero ukurikirane neza ubashe gusobanukirwa bihagije. Tugiye gutangira dushyiramo ibirungo mu nyama, turashyiramo umunyu, dushyiremo turmeric powder, dushyiremo red chili powder, dushyiremo black pepper, niturangiza dushyiremo garam masala. Garam masala nayo ni ikirungo dufatisha isosi kigatuma isosi yegerana kandi kikanayiryoshya. Ni ukuvuga rero ibirungo ugenda ushyiramo bitewe n'ingano y'ibyo ugiye guteka uko bingana. Turakurikizaho rero gushyiramo curd cyangwa se plain yogurt. Uvuga sinzi mba mbona jya kumera nk'ikivuguto gifashe, ariko buriya tuzarebera hamwe mu masomo uko nayo itegurwa. Icyo dukurikizaho rero ni ukuvanga neza byose hamwe, tukabivanga kugeza bimaze kwivanga neza. Hano rero nitumara kuvanga za nyama zacu na bya birungo twashyizemo, dukurikijeho guteka. Uyu munsi ndakoresha butter, kuko nababwiye ngo ni butter chicken masala. Ni ukuvuga ngo isosi yacu iraba ikozwe amavuta dukoresha na ya butter. Shyizemo ibiyiko bibiri, turongeramo za nkoko zacu twamaze gusiga ikirungo. Ufite umwanya uhagije, inkoko wabanza ukayireka ikirungo kikinjiramo nk'isaha cyangwa se iminota 30. Turifashisha ikimamiyo cyacu tuzivange. Dukurikijeho rero kuzipfundikira inkoko zacu, tuzihereza umwanya wo kugira ngo zishye. Hano rero urabona ko amavuta amazi yakamyemo, uzi ko inkoko zibyara amavuta iyo zitetse. Ni ikikubwira rero ko zahiye y'amazi ashiramo, zigasigara harimo amavuta ndetse zatangiye no gufata irangi. Hano rero inkoko zacu zatunganye, dukurikijeho kuzarura. Turakomeza n'ubundi dukoresha ya safuriya. Tumaze gukarangamo inkoko zacu, tujye gushyiramo tangawize na tungurusumu twakase. Si ngombwa kuzisya, wakatisha icyuma nta kibazo. Turakomeza rero twifashisha ikimamiyo. Turongeramo rero ibitunguru ndetse twongeramo na pavuro, umutuku, umuhondo n'icyatsi. Pavuro utazifite zose ushobora kwifashisha izo ufite, ubwoko ufite, icyatsi, umuhondo, umutuku, nta kibazo. Hano rero turabivanga neza, asigaye dupfundikire tumuhereze umwanya wo kugira ngo bishye. Hano rero urabona ko byahiye, tugiye kongeramo ibirungo. Turashyiramo Maggi Cube, dukurikizeho umunyu, turangiza dushyiremo black pepper, dushyiremo turmeric powder, twongeremo red chili powder,
nitangiza dushiremo teyi yumye shora no gushiramo iri fresh na kibazo basigaye tuvange neza twifashishije ikimamiyo. Dukurikije rero gushyiramo inyanya, inyanya nakoresheje izingana n'ikiro, ubwo nawe biterwa n'ingano y'isosi yawe ukuntu ushaka ko iza kuba ingana, wakoresha inyanya zihwanye n'ingano y'isosi wifuza. Tukomeza rero twifashisha ikimamiro cyacu, tugiye gukurikiza kongeramo amazi asigaye dupfundikire isosi yacu tuyihereze umwanya wo kugira ngo ishye neza n'aya mazi agabanuke. Amazi nakoresheje ni hafi ibikombe bibiri by'amazi. Rero isosi yacu nk'uko mubibona amazi yagabanutsemo kandi yanahiye. Icyo dukurikijeho rero ni ukumixa isosi twifashishije mixeri. Iki ni igikombe cya mixeri ngiye kwifashisha mu gusya ya sosi yacu tumaze guteka. Ugomba gusukamo gake wigengesereye kuko washya iracyashyushye. Niturangiza rero duhita dupfundikira ahasigaye tumixe. Okay, hano rero tumaze kumixa urabona ko isosi yacu yarangiye amaze kwivanga neza. Okay, igikurikiyeho rero ni ukuvuga ngo ni amahitamo yawe, ushobora guhita uyikoresha uko imeze cyangwa se ukayiyungurura. Hano rero mfite akayunguruzo kanini niko ngiye kwifashisha mu kuyiyungurura. Impamvu uyiyungurura ni ukugira ngo turiya tubuto two mu nyanya dukuremo ndetse n'ibishishwa by'inyanya nabyo ubashe kubikuraho. Nk'uko mubibona rero hano mu kayunguruzo dusigaranyemo twa tubuto two mu nyanya ndetse n'ibishishwa byayo by'inyuma. Uvuga rero isosi yacu irayunguruye imeze neza. Iyi rero ni isosi yacu tugiye gukurikizamo za nyama twakaranze, tuvange neza twifashishije ikimamiyo. Ndongeramo rero bata, ikiyiko kimwe cya bata. Twibuke ko iyi sosi ari bata chicken masala, niyo mpamvu twongeramo bata. Noneho dushyiramo fresh cream. Uvuga ngo fresh cream ikoreshwa ahantu henshi, nayo ni nziza, itekesheje ibiryo biraryoha kandi inakoreshwa mu gukora ama ice cream. Nshyizemo rero nk'ibiyiko bigera muri bitatu. Turakurikizaho rero gupfundikira isosi yacu tuyihereze iminota itanu kugira ngo ibe ihiye. Nyuma rero y'iminota itanu isosi yacu yahiye imeze neza, turayivanga twifashishije ikimamiyo kandi urabona ko isosi yacu isa neza kandi iranaryoshye cyane. Mboneyeho rero no kwibutsa umuntu wese utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu, kora subscribe uyu munsi kugira ngo ujye uhora uba mu ba mbere wabona amavideo tugezaho ya buri munsi ajyanye no kwihugura mu guteka. Nuko rero isosi yacu ya butter chicken masala itegurwa. Kandi niba hari icyo wifuza kutubwira watumenyesha hasi muri comment. Murakoze rero kubana nanjye uyu munsi, nawe ubutaha mu yandi mavideo tuzagenda tubona. Bye.